Alo. Rigasana. Nguri hehe? Ni Gisenyi. Ni hagana he aho hantu? Nari ncomeye kansimbuke. Ni ukwitwaza iki? Ah, nta metero mfite sha, metero yanjye nayisize hariya hirya Rwamagana, ejo maze iminsi ndi gukorera. Ndabona urukero n'inyundo, nta kibazo, wenda metero nanyura no kuri butike nkayishikira. Sawa, reka nsimbuke. Chérie. Sawa, ndaje. Mpereza ibikoresho, inyundo aho. Yewe, mbonye ikiraka. Akira mugabo mwiza. Kame nsimbutse nje kureba ko nabona ibirayi. Ngo none se ngo ugiye gukorera hera? Ngiye gukorera haruguru ku rusengero. Ni akantu gatoya tugiye kurepara. Tugiye gukora agasenge ni igikoni bazaje baratekeramo ku gikoni. Yego, none ubwo mwavuganye angahe ko muri mara amafaranga afatika yavamo n'ibirayi? Oya, ni ikiraka n'umubyizi, ariko ay'ibirayi ndayazana. Nta kibazo. Nta kibazo, akazi keza, noneho genda. Kambe nyarutse, kambe nyarutse. Chérie, kambe ngiye, ubwo nintanda guhamagara ngo agasururu ku santere. Yego, genda, akazi keza mugabo mwiza. Ariko Mana yanjye, nisubiza we! Ariko Mana yanjye we, naragendesheje koko. Ndabisazi uko karinagira ndebera rwera mu masiporo, akazi rutegetse rutagakoze, nta sono ufite. Nosi mama, kose akazi kose nakarangiye, nakarangiye. Ninakubwiye ngo ukore iki? Ninakubwiye ngo ukore iki? Byose ibyo wambwiye byose nabirangije. Ariko Mana yanjye, narahumaniwe Nyagasani! Ndeba iyi mbuga ukuntu isa, nta kugenda ngo ufate umwanya ngo ukubure, nta sono ufite. Yego se mama, ibyo gukura ni ibyawe, ni ibya nta musoro ukubura nawe. Ariko Mana yanjye, ariko urakasa mutwe, ndebera nk'ibi bisatsi, ndebera ubu koko uru rusatsi ejo era utakurira ku mutwe wa murenzi we, ndebera. Rwose mama, mbabara rwose, mama, mbabarira. Njyewe ererererere, ariko uranasuzugura we! Ubwo njyewe uri kunyita mama, nta soni ufite? Ubwo uri guhera aho unyita mama, njyewe sinabyara umwana umeze gutya, umwana ufite urusatsi rumeze gutya. Ikosa, ikosa, ikosa! Njyewe nimbyara nzabyara umwana mwiza witwara neza, ntabwo wagira ibisatsi nk'ibi byawe, ibi bisatsi. Ikosa! Reba iyi mbuga ukuntu isa, hita ufate umukuza vuba, uhita unakubura aha hantu, hakubura neza cyane, hake hake. Gira vuba ukubura hanoze, kandi numara gukubura aza nkuzanire n'igare. Numara gukubura, dore n'ijerekani, reba ukuntu isa, uyifate uyoze, numara kuyoza ushyiramo amazi, ubundi uzamuke. Iminota 2 uba wageze hano. Uri kunyumva ese ko utari kunyikiririza? Hagarara neza undebe, usubize uri kundeba. Hagarara neza undebe, wumvise ibyo nakubwiye? Eh, nabyumvishe. Nakubwiye Nabyumvishe. ngo iki? Nambwiye ngira ngo ngure ino mbuga nyine, ndahise njya kuvoma nyine. Yego. Nta kibazo, ndabikora, nta kibazo, ndahita mbikora, ndahita mbikora. Kandi nutabanguka ngo uhite uza, uhite ugira vuba vuba, ngo uhite ugera hano vuba, nahita mpamagara nde? Papa wawe. Papa wamubwira yuko uri kunsuzugura, uri kunsuzugura cyane. Nibiba ngombwa umva umvire mu rugo, ugende urebe iyo ujya. Si ngubu ngubu ngusuzuguye gute akazi kose? Utansuzugura se? Ngiye ngutegeka ibintu byo gukora, nsange nsanga ahantu hasa nabi, nsange ntawe wagiye kuvoma, ubwo nta soni uba ufite? Nose wowe uba wiriwe uri gukora iki? Reba uko kiri kureba. Ese uko umuntu ugusubiza gutya ninde wakintu? Ninde uri gusubiza? Ninde? Ubu uramuzi? Ese bare mbara. Jya hasi, jya hasi sha! Ubwo uramuzi? Njyewe utakugira uranyivuzaho ubusabusa, njyewe ugira nanyubaha, umenye yuko ndi mama wawe. Uri kubyumva neza? Nabyumvishe. N'undi munsi wige kuvuga. Yes. Iyo ntabwo ari imvugo yo kunsubiza. Nta soni, nta soni ugira. Reba uko kimeze, giheruka gukaraba se mwabantu mwe? Ariko Mana yanjye, ariko naragendesheje! Ndebera aya maguru, ariko Bikira Mariya mwamikazi w'ifatima, ndebera aya maguru cyo mu. Ariko bavandimwe, mundebere, mundebere! Ubu noneho ndafatira umwanya kukoza, ntabwo uzi gufata ibase n'amazi n'isabune ngo ufate n'ikiroso wikube ayo maguru n'izo nzara zimeze gutyo. Ariko ni akazi kenshi uba Ariko wambaye, nta mwanya mbona. Mana yanjye, akahe kazi mba nagutegetse mugu? Ni akazi. Aka kose simba Ndebera. nakarangiye. Ariko Mana, ariko Mana yanjye, ndahumaniwe! Uyu ni umuruho, uyu ni umuruho! Ariko uriya mugabo nawe. Uriya mugabo se yari yarambwiye ngo uri umwana mwiza cyane, nsanze uri umwana mubi bikomeye, nta soni. Afite iwacu. Urushaho kunyigisha. Mwiriwe. Niko nanjye ngenda nkubarisha, nasanze Mwiriwe. ari ryo banga ryo kugendera mu nzira Mwiriwe. zanjye. Mwiriwe yemwe. Benshi ibyo ushaka gusa. Mwiriwe neza. Yego. Amakuru se? Ni meza. Ni karibu nyinshi cyane. Umutwara ari yose. Ah, umutware ntawe uhari. Ntabwo nibwo mahirwe nshaka. Ngo ngwikize. None narabuze ukuntu nza hano. Nubwo ntawe uhari, ni amahoro se? Ni amahoro. None ngo ngwiki? Ndi kwitwaza umutware, naho ni wowe nshaka. Ninjye. Nti, Ariko nanjye ndahari, nta kibazo. ntidengeze n'amahirwe. Buriya nakubonye mu nzira numva ndagukunda. Biri sérieux? Ntabyo uzi. Uyu mugabo ra. Buriya numvise Ariko mana ngukunda. yanjye. None si ndamubaza cya gisaza buriya gishuraga gahunda. Saza ni umujene, akora akazi kose bikomeye. Aya nkugira agafemba. Oya, have afite yo kunywera, uri kunywera nkumva ibintu. None si ko mvuga. Ndashiramo n'amafaranga. Ubwo se wa mugabo we, umugabo wanjye ko twasezeranye kutamuca inyuma, ubu ngubu koko iryo kosa urumva ntarikora? Kubera si agacya nta gahunda kiba kizi. Uyu uriya mugabo azi akazi pe. Wamuvuga ibindi, wamuvuga ibindi, uriya mugabo azi akazi, azi akazi cyane. Ariko uri mwiza. Ndi mwiza, ariko uri kumbona. Iyo nkubonye mu nzira. Ariko mana. Umva, iyo nkubonye mu nzira. Ariko kubanza ndi keza we. Naribitaga rinyica. Ni agahoho. Naribitaga rinyica cyane. Ubu koko najya koko wagirira irari. Ngo ni inshuti uriya, umva njye buriya ndakubonaga umva cya gisaza twagica inyuma, nubwo ari inshuti yanjye, ariko nta kigenda. Mbashira, ibyo bintu ntabwo nabimukora pe. Kubera iki? Wambwira ibindi, ariko ibyo byo kuvuga ngo ngiye kumuca inyuma, ibaze. Uzinjira hano nkoze, umva barerahira. Ah. Cyane. Ariko uyu mugabo nawe aya bivuga ukunyegera da. Uriya, umva njye hano nkoze. Nze nkubwire wa mugabo we, kiriya kihorera. Ubwo rero ukumva njyewe rero ndabona aka gatelefone ni umugabo nagakwiye ibyinyo wakabonye, ariko Amafaranga ndayafite. Reba. Amafaranga ndayafite. Ukareba. Nakabonye. Aka gakavasi. Nakabonye, ah. Uriya mugabo niyubahwe, uriya mugabo rero. Mbwira, ntabwo ngahe? Njyewe rero wampa 50,000, uriteguye? Ni inkasi. Mbe wa mugabo we, ndabanyongera, ntabwo uri kumbona, ariko nyashize ariko kubitaho wowe. Ndi kukubona, icara tuganire. Urabimbwira neza, mbwira. Nkubwira icyo nacyo tubonye, buriya ntukirabivuga. Kiriya ni ukukibura rasi, yaba ari kuvuga igiceri aranyizera cyane, umva nta nubwo ibyo bintu yanabyumva mu buzima. Arabibwira se rero? Oya, ntabwo cyabivuga. Kabibwiye se n'ukuntu se turi inshuti. Uriya mwana buriya nubwo naguciye 50, urongeraho 10 ku buryo yaba agiye gupfa kubivuga ahita ndimutera ngakira mwana bw'ikibaba. Ayo mafaranga ni menshi. Ariko ntabwo ari menshi, none se wowe nimba unkeneye. Ariko none ukankubwiye ninyaguha uko mbishaka, nzaza ndaza. Ujya kubishaka ugomba kuzana andi mafaranga afatika. Oya. Noneho nubwo wabuzanye 50, none ubwo wakongeraho indi 50, wenda niho wenda waza, wenda nk'icyumweru kimwe ukaza nkajya nkwakira uko bisanzwe. Ubwo turi gutinda. Ese turi gutinda wa mugabo wese, none nta no kunkoraho, ubwo si satima zavaye nta no Nyine kumana nabyo bizu. byaciyeho, byaciyeho. Ntakigenda. Ubwo si wowe. Duhaguruke tugende. I don't want peace. I want problems always. Gere neza. Amabuno we, turagerayo vuba. Ni amabuno, ni amanyashi yamanyashi bavuze. Gira vuba, uri kunyereza. Wa mugabo we. I don't want peace. I want problems always. A few moments later. No. Mbega umugore we! Sinkubiyase. Yego, Tandukanye n'abandi bagore, man, akira. Nzaguha 100. Ya mafaranga niyo. Eh, niyo. Yenda kubengewe. Sha. Shahuwe. Urakoze. Umva. Cya gisaza nta kintu gishoboye, njye nabibonye. Buriya nubwo ari inshuti yanjye, buriya ndakizi. Uriya mugabo, umva, nta kazi azi. Ntako. Nta kazi. Nta mbaraga afite. Barangiye kujya ndamuca inyuma, nawe ukaba ukahisha ibanga. Ah, ntabwo nabivuga. Umva, ubivuze urumva urwanje rwa rusenyutse. Ntabwo nabivuga, reka njye ndi umwana. Oya, umva, n'undi munsi utazakupfa nari igihe muba muri kuganira muri kugasoma. Ariko hari igihe byancika. Uriya mugabo, Sirincitse. uriya mugore, wa mugabo we ngararyoshye, akaba arabivuze. Genzi nasinze. Umva, waba unsenyeye. Oya, nako nta Ubwo nabikora. waba Kubera rero ubu ugiye kujya mu kazi. Ndagwamo rero. Wabaye. Ni uko wakoze. Uzagaruke ukora akazi, wa mugabo we. Nzagaruka. Uzagaruke kabizu. Mwah. Nawe uraryoshye ariko. Ngo shaba sawa. uzi gukora akazi. Reka Nakwemeye. reka njye Reka ndabizi. mureke n'irembo. Bayo. Ah. Rero buriya uriya muhungu wacu, uriya namutoje neza ibintu byo gukora akazi kose, uhereye ku kazi kose ko mu rugo, byose nzi ko abizi. Ntekereza ko ibijyanye n'akazi ko mu rugo nta kintu mwapfa, wenda uretse nko kujya kubunga, wenda agatinda kumutuma ntiyihute, wenda ari kuganira n'abandi, ibintu nk'ibyo. Naho ibijyanye no gukora nta kintu atazi, yewe no guteka nzi ko abizi pe. Ntabwo wabibonye? Oya, narabibonye, akazi kose arakazi. None ubwo ngubwo si sawa? Ni sawa pe. Yego. Ariko nyine nanjye hari akabazo k'amatsiko mfite. Akabazo? Akabazo? Mm. Akabazo kiki? Nubwo ntanabashije kukakubwira, ariko nyine umutima numva umpatira kukakubwira. Arambuze se? Oya, ntabwo nakubuze, ahubwo ni uko igihe kitari cyakageze, ariko igihe ni cyo kukakubwira pe. Akabazo kajyanye n'iki? Nyine urumva, nk'abantu b'abakobwa nyine hari byinshi umuntu aba yaraciyemo. Nanjye nyine naje kugira umwana mu rugo, ntabikubwiye, namanjire nabiguhisha, ariko nyine igihe ni kimwe. Umwana wande? Umwana wanjye. Wowe? Wowe? Wanjye ngewe. Nzi ko uri umukobwa, ufite umwana? Chéri, mfite umwana. Abahe? Umwana nyine aba mu rugo. Ntabwo bishoboka, uri kubesha. Chéri, please, umwana arahari. Nta n'umwaka wari rwaje utangiye None se kundeba mu mutwe. mukunzi koko, Nta ngiye soni. ko wabimbwiye nkabyumva, kubera iki ngiye ndi kubikubwira ntubyumve? Mbese ubwo urabimbwiye aka kanya, utangiye gushaka kundeba, ubwo ngubwo ntabwo ari uko baneka, ntabwo ubwo ushaka kunshushanya ngo ndebe mu mutwe hari. Oya, si ukugushushanya, ahubwo nyumva nk'uko nanjye nakumvishije. Oya, ntabwo mbyumva. Wambabariye ukanyumva, chéri. Oya, ntabwo mbyumva. Ubu si tumaranye igihe kingana iki, n'imyaka twamaze tuvugana, nta n'ifoto nigeze nanabona, sinanamusanga n'iwanyu. Aba hehe? Aba Nyine muri plafond? Aba mu bimuga? Aba hehe? Nyine wasangaga ntaho hariya yagiye ku ishuri, ariko nyine urabizi uko ari muri vacances, yaratashye. Iminsi yose nagenzi iwanyu, nta ma weekend najemo. Nyine ubwo icyo gihe yabaga yagiye gusaba bene wabo i Kigali, ntabwo yabaga mu cyaro. Wabaga uri kumuhunza iki? Oya, ntabyo kumuhunza, ahubwo ni uko wasangaga ntawe uhari. None se ubundi igihe gishize utabimbwira, ubu urabimbwiye ngo bikore iki? Nyine igihe cyari iki, igihe cyari iki, nyumva. Cyari iki se? Wari warabuze ururimi rwo kubivuga? Ubu Oya, nibwo sinabuze wameze. ururimi rwo kubivuga, ahubwo naburaga aho nabihera. Ariko nyine mbonye wenda hari igihe yarabasha kugera hano aje kudusura, wamubona ukamuteraho comment cyane kuba yuko naguhisha. Ariko nyine ari gupanga kuza kudusura hano mu rugo, nagiraga ngo mbikubwire, naza utazatungurwa. Tansiyo, uri ushaka kureba ahari ko wasanga ushaka kugira ngo urebe ko nashobora kurakara. Oya pe. Urumva? Ntabwo nshaka Ariko kugira nk'uko urakare. ntabwo ari ubwo buryo byanyuramo. Oya, ntabwo nshaka kugira urakare, kandi suzi uko navuze yuko nta kintu kizatuma kizamva kuri njyewe nakubwira cyakubabaza. None se ibyo ngibyo ubwo biturukije hehe? Ubwo nyine Ni wowe watangiye kukosha, si ibintu by'amafuti nk'ibyo ngibyo. Ubu se pe, nta kunyoshya kubizi se, usanga ndi hano ngiye nyine. Icyo mfaga n'abantu nkamwe. Nyine byihanganire tu kandi ubashe kunyumva, ndakwinginze. Oya. Nyine chéri, impamvu mbikubwiye, numvise yuko mu rugo bari kumufata nabi, none ntabwo wabasha kunyumva kugira aze hano abane n'uriya muhungu wawe? Ntabwo byumva kabisa njyewe. Ntabwo byumva neza. Ubu koko urabinkoze.